tumekusa paiwe yo ikumbonye fantambona ntiribu mpazi nakamata ikivuguto ahari wenda nashyizemo ndirindaza ariko Yesu aragabura we yanshigishe yagakoma gacyari mutanye nta kirutunya ubwiza ukire ni bwiza nange ubu ntangiye kumukire ariko ntimuhangurukire mu izina rya Yesu haleluya shingiye aho mva naho narinde ntangiye kumukire akasubiremo kasubiremo shingiye aho mvuka naho ngeze ashimwe Yesu bavukiye nyamashake bari i Kigali abavukiye cyaho aho kucya makara bari i Kigali turashimira Imana Mani guhaye abana bane bakurikirana sanusha musoze dutahe ikwima kubitukababarira mana kubitukababarira mubwire ngo yavuganye nawe niyo kwizerwa mubwire ngo yavuganye nawe niyo kwizerwa ndagira ngo urambure ibiganza dusenge twakira umukozi w'Imana amen hanyuma mbibutse ko dufite amasengesho y'iminsi irindwi azatangira kuri 28 azaba ari ku cyumweru tuzasenga dutahe tugaruke 8 gutangira amasengesho tuzajya tuyasenga muri ubu buryo tuzajya twirirwa mu rugo iwacu dukora akazi ariko twiyirije hanyuma nimugoroba 8 zuzuye uko tungana gutya n'abandi barengaho tube tugeze hano Imana nidufasha bigakunda twumva twifuza kujya kuri radio kuva amasengesho atangiye kugera tuyashoje aya masengesho naba akarangira udasubijwe bazagusezerera uve muri uru rusengero uzaba ufite nyabingizi wanyu ni amasengesho uzavamo ujya kugura inzu haleluya yarababwiye ngo muzazenguruke 7 ku munsi wa 7 inkike zirariduka
hari ibintu bigomba kuriduka muri iriya minsi irindwi. Wowe ndabigusabye uzayasenge gusa, hanyuma nyuma yaho uzambwira. Murakoze, rambura ibiganza. Pastor twakwakiriye, egera hino. Mana turagushimiye mu izina rya Yesu, tugushimiye umuteguro wawe n'umugambi wawe, tugushimiye kuri mwiza kandi ugira neza, wambaye icyubahiro ukomeye. Turambuye ibiganza iteraniro ry'abera, twakira umukozi wawe, tukwakira wowe kugira ngo ukorere muri mwe nk'uko usanzwe umukoreramo. Duteze amatwi yacu kugira ngo twumve, turi hano kugira ngo turuhuke kuko wavuganye natwe. Uyu munsi ari umunsi wo kwakira ibidasanzwe. Tugukomeye amashyi, twakira umukozi wawe mu izina rya Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tubabirane mu izina rya Yesu. Nyemerera umuntu kwicaye impande umukebukire gatoya, ubwiye ngo Pastor Diane aragusuhuje. Ndabona abantu batabikora, ariko mubwire ngo Pastor Diane aragusuhuje. Amen. Ongera umubwire ngo akuzaniye intasho nziza. Haleluya. Amen. Mubwire ngo akuzaniye intasho nziza. Mubwire ngo Yesu aragukunda kandi azakugirira neza. Ukutabivu ngo uti Yesu aragukunda, ntiwongere kugira ikibazo cy'abantu batagukunda. Mubwire uti Yesu aragukunda, uti kandi azakugirira neza. Dukomere Imana amashyi mu izina rya Yesu. Nshimiye Imana ko ndi hano, Imana ihabwe icyubahiro. Ndashimira Yesu wemeye ko duterana, nawe kandi akemera kugira hano, Imana ihabwe icyubahiro. Ndashimira umubyeyi wantumiye, mushumba ndamukunda, n'ababyeyi beza, Imana ikibaha umugisha. N'ababyeyi nkunda cyane, n'abantu nkunda kandi babo umwuka w'Imana. Buriya nubona umushumba aca bugufi wamushaka ukamubona, uzamenye ko ari mu mwuka w'Imana. Hari aho tujya dusengera henshi na henshi, aho umushumba asoza kubwiriza ntiwongere kumubona, no kugira ngo uzajye kumureba bigasaba randevu kandi ukagenda ufite ituro kugira ngo uzagere ku mushumba. Rero niba ubona umushumba ukamugiraho uko ushaka, uzabishimira Imana. Reka tuvuge ngo amina. Nitwa Pastor Diane, nturutse muri Home Church, niho nkora umurimo w'Imana. Njya nkunda kuvuga ngo nagize umugisha wo kuba kuri Radio Umucyo, nabyo mbishimira Imana. Nshingiye aho mvuka na kavukezi wacu, ntabwo nakabaye mba kuri Radio Umucyo, ariko ndashimira Imana. Haleluya. Twongeye duhereze Imana icyubahiro. Ndashimira Imana yangire neza. Ndi umudamu, mfite abana benshi, nkagira n'umugabo umwe arenze umwe, sinahagara ahangaha. N'umugabo umwe arenze umugabo umwe, sinahagara ahangaha mu ruhame yanjye. Ariko ndashimira Yesu. Tuvuge amen. Haleluya. Hanyuma ndagira ngo mukibuke gatoya, mubwire ngo bigiye guhinduka. Turitonze, ariko ubu ntabwo ndavuga, ubu ndacyari kwivuga, ubundi ndavuga kabisa. Niba ngari bambonye bwa mbere, abantu bambonye bwa mbere, ndanezerewe. Ubu nyine ngiye kongera mu musitari. Abantu bajye bumva Radio Umucyo kuwa kane saa mbiri za mu gitondo, muri bangahe? Ntimujya mwumva uyu mugore kuri Radio Umucyo saa mbiri? Ntabwo mujya mwumvira ijwi? Aha, Imana ishimwe rero ikunzaniye noneho aha nyine ahagaragara. Wajya kunyumva muri audio, none mbonye kuri kamera neza. Tuvuge ngo amen. Duteze Imana icyubahiro. Kongera tuvuge ngo amen. Haleluya. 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 Unyemerera umuntu mwicaranye umukebuke gatoya, mubwire ngo uhumure bizahinduka. Ah,
ndagira ngo umuhanurire ubwire ngo ntugire ubwoba ntutinye usogope ntutinye uhumure bizahinduka nubwo bitagira ishusho ariko bizahinduka nubwo nta cyerekezo ariko bizahinduka mbibutse ko ari igihe twabayeho bantu bavuga ngo ntabwo tuzabaho bavuga ngo tuzakorwa n'isoni bandi bavuga ngo tuzamwara bandi bavuga ngo ntabwo abana bacu baziga none abana barimo bariga bavuga ngo ntabwo tuzatura muri kigali none tuyituyemo turashimira imana haleluya bantu bavukiye nyamashake bari i kigali abavukiyeyo cyaho aho ku cy'amakara bari i kigali turashimira imana ihindura amateka Nzanye ijambo rivuga ngo Imana irahagurutse rivuze ngo nzanye ijambo rivuga ngo Imana igize gute rata haleluya urizanye ijambo rivuga ngo Imana irahagurutse nushaka umucyo kumubwira ngo Imana irahagurutse kandi ntabwo Imana izanywa n'ubusa Imana ihaguruka hari ibintu igiye guhindura Imana ihaguruka hari ibintu igiye kurema Imana ihaguruka hari ibintu igiye kuvanaho nzanye ijambo rivuga ngo Imana irahagurutse mu izina rya Yesu tuvuge ngo amena haleluya ndagira ngo tuze gufashwa ducanga satani mu mutwe ndagira ngo tuze gufashwa ku buryo satani tumucanga murazi kutubaho n'utuye impande yawe akaza kwimuka umwavuze ngo ntacyo uzimarira bikaza kwemera gihari tuvuge ngo amena haleluya ndagira ngo ducange satani mu mutwe mfite ikimenyetso kirenga kimwe kinyereza kuzangirira neza we mfite ikimenyetso kirenga kimwe kinyereza kuzangirira neza mfite ikimenyetso kirenga kimwe kinyereza kuzangirira neza we mfite ikimenyetso kirenga kimwe kinyemeje kugirira neza we jabadiyane mfite ikimenyetso kirenga kimwe kinyemeje kuzangirira neza we mfite ikimenyetso kirenga kimwe kinyemeza kuzangirira neza Yeah.
abantu kwivanya kizuba sigihe mbabwira yuko ikura wigisuzuguriro kazigihe mbivuga yuko ibanye ikabataba ku mahoro kazigihe mbwira abantu kwivanya kizuba kazigihe mbabwira yuko ikura wigisuzuguriro kazigihe mbivuga yuko ibanye Ay, suba, mi vida, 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 m
Twatangiye mu izina ryose baravuze ngo ntuzashaka ugiye gushaka bahari bavuze ko utazabyara ugiye kubyara bahari bavuze ko utazubaka inzu ugiye kuyubaka bahari ndagira ngo wongere umwicase ongera wicare gatoya ongera ngo wicare gato uko wicare wicariye amadeni yari ku buzima bwawe kuguta satani we aho wari waramvinga imana iguyeyo kuguta imyanzuro yawe imana itesha agaciro kuguta satani we imana irantabaye imana irantabaye kuguta satani we ukozwe n'isoni kuguta satani we iki nicyo gihe ngo ubwo bakurogesha Anzari ndakudatabara agomba gutuga
haduye na karuba koma kakirukana haduye haduye akava mu nzira ndahiye imana ya burahamu imana ya danyeli ndahiye imana ya meshaka saduraka uko abantu bakuzi uyu munsi ejo siko bazakubona uko abantu bakuzi uyu munsi uko abantu bakuzi uyu munsi ndagira ngo uko abantu bakuzi uyu munsi ejo siko bazakubona tuvuge amena haleluya dukomere imana amashyi dukomere imana amashyi ndagira ngo umubwire ngo ndeba gato duhuriye ha bwa mbere uguti ndeba gato ubwire ngo uzanyibuke nutongera kumbona ubwite uzanyibuke nutongera kumbona kuko imana igiye guhindura amateka ubwire ngo hari igihe tuzahura mvuye mu ndege ndi kuyimanukamo ubwire ngo hari igihe imana igiye guhindura amateka ubwire ngo umunsi wongeye kumbona uzanyoborwa umunsi wongeye kumbona uzanyoborwa dukomere imana amashyi tuzamure haleluya kuko ndi kubona imbaraga simana hari ijambo rikoze ku mutima wanjye nshatse nanataha ufite ibihamya n'ibimenyetso narukanye n'uyu mugabo agenda ambwira amagambo akomeye anyibutseho twajyaga dukora umurimo w'imana mu gishanga hasi buriya kuko ikimenyetso cy'uko umuntu azagera kure asimbuka impfu nyinshi ikimenyetso cy'uko uzagera kure ni uko usimbuka impfu nyinshi icya kabiri ni ukugira abanzi benshi icya gatatu ugira abagutangira amakuru benshi batandukanye icya kane uca mu ntambara n'ibigeragezo byinshi icya gatanu imana igenda ibigusimbutsa kugira ngo uzamamare ni uko uca mu bintu bikomeye kandi biruhije abantu bakavuga ngo ni murebe uko bigenze abandi batarasebye abandi bataramwaye abandi batakozwa n'isoni ariko mbatangariza ngo ubwo ntabwo tuzakorwa n'isoni ntabwo tuzagira guterata ariko ndabona abantu batari kubivugaho neza ndabona utabivuga ufite ubwoba bwa satani ahari ndagira ngo satani umukange tuguti satani we ntabwo nzakorwa n'isoni mbibutsa ko itangazo itangazo nzibashyiro turamanukanye tumanukane mbwa atari kumushumbura nyibuka ndakwibuka aturibuka twicaye hasi kuko twe twasengeye hasi iyo twasengeye hasi mu gishanga nawe urahazi karabaye hari hasi mu gishanga aho afite amateka menshi akomeye ko ndi umuntu wahuye n'ibigeragezo byinshi abantu bakantega iminsi ariko mbega ibintu imana igenda ikora we mfite inyandiko nyinshi zuzuye ibyo wambwiye uko ugenda ukora genda mbififura hari ikintu nabonye ntujye ubasha kubeshya aho ugeje vuba jimiye aramubwira ati ndakwitegereje ntiyego mbonye warabyibushye uko nyine urwanda ubibona urabyibushye nyine wabibonye ati ni ukuri kose rero ntago ndabyibuha kuko ntago ndarya ubu mfite inzara uko umuntu uko ukomeza uko ubu mfite inzara pi ubu ntangiye kujya ngira ngo numve uko ibiryo bimera bigira gute rata hari igihe imana iguterekera isaha n'ubu ariko wafiritiwe kera wabagahe kuko kera wabagahe wa nyama we wabagahe ubu ntabwo turayiga mu guti ntabwo turayiga ariko hari igihe tuzateka sha hari igihe ameza azajya bateguye neza ubundi hari aho nageze nsanga barayategura neza hari abantu bazi kurya bye bagategura neza neza ugasanga arateguye neza mu gitondo ugasanga ibintu by'imigati biri aho hari icyo bita ubuki na bya bindi mwa ngo n'ibya burebo ukuntu ukajya usigaho neza tuvuge ngo amena hareruye hanyuma saa sita bajya kurya neza agaturuka firi abayategura kandi bakaza kurenza ibyo bitatsa hajya ni salade bagategura salade zose kandi n'imineke ikaba iri aho ibintu by'ibinyomoro akaba hari icyo bita ji kandi ntimukajye mwanga gukira ubukire ni bwiza ubukire ni bwiza nanjye ubu ntangiye kuba umukire ariko ntimuhagurukire mu izina rya yesu haleluya nshingiyeho mva naho narinde ntangiye kuba umukire kasubiremo nshingiyeho mvuka naho ngeze
ashimwe Yesu ameza ukayategurwa hari igihe twabara twarishwe n'inzara jyewe nanywe igikoma cy'imyumbati ntunginije igikoma cy'imyumbati yakirimaga sukari kiba kimeze neza icyo narakinyoye abantu bakajya barya umuceri bakawurya kuri bonane cyangwa kuri noheli ngeze aha mushumba ati genda baguhereza agafata nanjye mvuga nti protocol nubwo mpazi genda uyigure nyicarire ndavuga nubwo mpazi genda uyitegure nishaka usomeho ri impamvu ya mbere hari igihe twatashye amakwe tugacunga ko umugeni ari bwinjire wowe ukinjira mbere ukicara imbere kugira ngo baze gutanga fanta baguhereho sha wagira umwaka wicaye inyuma hariya ugacyura umuheha ubundi ukicara imbere ngo baguhe turashimira imana ko yatumaze inda nini imana ikatumara inzara imana yacu ihabwa icyubahiro mureke nsomere ijambo ntatinda kandi mfite ubuhanuzi bw'abantu benshi kasome kuko ubu ndavuga ntabwo ndatangira kuvuga kugira ngo navuze ubu si ndavuga niho ntangiye niko ntangiye ubuye ndatangiye ariko twabonye imirimo y'imana ukuri ni ukuri kose ndahiye imana twabonye imirimo y'imana ndi mu bantu bambaye inkweto imwe iy'imwe sha inkweto imwe itagira iya kabiri imwe gusa itagira iya kabiri imwe gace kandi mu rugo nkahita mfata indi mu ntoki indi nkagenda nyambaye kugira ngo muri sisiteme kugira ngo nibwo igicika kumbi nabaga mfite inkweto imwe nenerashize akumura undebye rata ihita undeba uvuga uti uburi undebye neza nta kintu imana yakoze sha uzi ko basigaye bamaze bati mabuja uparitse hehe tata we ariko nayo iri hafi kuza imodoka nayo iri mu bintu biri hafi nayo iri hafi tuvuge ngo amena haleluya hanyuma si icyo mbazaniye nsana ijambo rivuga ngo imana irahagurutse imana igeze gute rata ubwo nari mbuze ahantu imana yanguye kuko nanjye ndi mu bantu basebye niba utarasebe ube wihanganye banza usebe bantu babanze babimenye banza usebe jyawe nigeze usebe umuntu aravuga ngo nimurebe ati nadasubira kuzunza agatebo yahoze azunza uzangaye imana irandinda sinasubirayo undi aravuga ngo inzu arimo ni icyumba bibiri na tane nari muri bitatu na saro aravuga ngo nakabya azaba mu cyumba kimwe na saro kabiri nakabya azaba mu ya bibiri na saro imana irahandindira icya agasuzuguro ihangura inyinjiza mu nzu yanjye kugira ngo imana agasuzuguro mbibutsa ko abanzi bawe abagutaga iminsi bateye imana gukora abaguteze iminsi bateye imana gukora nayo mbuze ngo abantu baguteze iminsi abantu baguteze igihe bateye imana gukora dukubere imana data amashyi narasebye imana ntiyagukoresha uyu musevire imana irabanza ikabikumaramo ariko yose twakurikiye ni umugabo utabara ubwira ngo uhe muri imana izagutabara mvuze yose bwakwira mu gake reka mvuge ijambo mwumve uko rivuga ariko yose yangire neza sha uzi ko mabuja yanyimye inyama tata we inyama arambwira ati nta mukozi wo mu rugo urya inyama we mukozi wo mu rugo barya ibishyimbo uzi ko nibutse tujya mu kazi ko mu rugo tugasanga ba mabuja imyenda y'ibyumweru nka bibiri barayirunze umunsi wagezeyo ukataka kumesa imyenda ugahera mu gitondo umesa tata abantu bagakoze nkange mwihangane we ugira ngo se ntimwagakoze turashimira imana nanjye nsigaye mvuga iyo mvuga nsigaye naritoje kuvuga kandi nkavuga make ubundi uko ndi kubwiriza ubundi hanze ndimo nditoza kuvuga make kandi nkajya nshyiramo ngo so amagambo yose mvuga nsigaye nihangana kandi ako nakame kavuga ngo so icyo mvuga ndabanza nkashyiramo ngo so we utazansuzugura maze kumenya nanjye ibintu nk'ibyo ngibyo byo gushyiramo ngo so mubwira ariko nawe ujye ugashyiramo shati nuvuga amagambo jya ugerageza ugabanye ushyiremo ngo so terabye umukobwa wanjye rero ejo umukobwa wanjye yari amubwiye ati ariko mpamye nti atumaze kuba umukire tuvuze ngo iki umukobwa wanjye atuzi ko usigaye ushyiramo ngo so uzi ko iyo uvuga ushyiramo ngo so hanyuma ntangaze itangazo uyu mugabo wicaye imbere utari kubonesha amaso ari kuri hano arakora
kumubonesha amaso ariko arakora. Biravuze mu gitabo cya Zaburi 35, aravuze ngo Uwiteka burana n'abamburanya, rwana n'abamburanya. Ende ngabo nto ninini uhagurukire kuntabara. Tuvuge amen, haleluya. Kandi ushimure icumu mu ntagara, nimire abangenza, ubwire umutima wanjye uti ni njye gakiza kawe. Tuvuge amen, haleluya. Dutinde ejo avuze ngo Uwiteka burana n'abamburanya, rwana n'abamburanya. Endi ngabo ninini ntoya dukomere imana amashi. Murashya harira cyangwa muhise mutaha. Zaburi ya 12 umurongo wa 6 haravuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro bwo gusuhuza umutima k'umukene, nonaha ndahaguruka ni kuwitaka avuga, ndashyira mu muhoro uwo bacurira ingoni. Ntagwa muhari mbibutsa ko ubu natangiye guhanura, kandi ubuhanuzi bwa mbere batabesha ni ubu ngubu. Aha niho hambere umuntu ahanurira adafite amarangamutima. Bibiliya ivuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro kubwo gusuhuza umutima k'umukene, nonaha ndahaguruka ndashyira mu mahoro uwo bacurira. Wabagira gute rata mubwira ngo ugiye gushaka bahari, ugiye kubyara bahari, ugiye kubaka inzu bahari, ugiye kujya mu kazi bahari, ugiye gutabarwa bahari. Biravuze ngo Uwiteka burana n'abamburanya. Tuvuge ngo amen, haleluya. Dawidi yigeze avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bagire gute rata. Wibutse ko nta gihe ufite cyo guhangana n'abanzi bawe, nta gihe ufite cyo kwisobanura, nta gihe ufite cyo kuburana. Reka Imana ikuburanire, bazabona ineza y'Imana. Abantu bazabona ko wasenze bitewe n'imirimo Imana iri kugenda ikora ku buzima bwawe. Tuvuge amen, haleluya. Sita kwa Mungu. Dawidi aravuga ngo Uwiteka we burana n'abamburanya, rwana n'abandwanya. Tuvuge amen, haleluya. Ushingura icumu mu ntagara, uhagurukira abampagurukira, urwanya abampagurukira. Ndakwibutsa ko hari amaboko guhagurukira ukaba utayatsinda, hari amaboko guhagurukira ukaba utayarwanya. Ariko turashimira iyo dupfukamye tugasenga, amaboko y'Imana ari hejuru yabo. Imana ijya iturwanirira, Imana ijya iturwanirira. Ikimenyetso cy'uko iturwanirira ni uko aho utuye bahagaze, Imana ikahagusimbutsa. Ni uko ari ibyo bahereza, Imana ikabigusimbutsa. Ni uko ari ibyo bavuma, Imana ikabitesha agaciro. Wayemere ukazamura, haleluya, muri iteraniro. Aravuga ngo Befodayi tandima Uwiteka we burana n'abamburanya. Sifa kwa Mungu. Mwana w'umukobwa yigeze asenga, baramubwira bati igihe wasengeye uzakuramo iki. Mbibutse ko ikimenyetso cy'uko usenga ni uko Imana igomba kugutabara. Subiremo, bwira Imana igutabare. Gira ibintu uhaga n'ibyo urambiwe, ubwira Imana ngo nkeneye ubutabazi kuri wowe. Kandi Imana igira amatwi irumva. Abari kure bagira ikibazo kivuga ngo Imana yarabyumvishije, ubu narasenze Imana yarabyumvishije. Ariko gusenga ni ubuzima, gusenga ni uguhoza. Yemwe abibutse Uwiteka we ntimugahweme ntimugatuze. Sifa kwa Mungu, haleluya. Mwana w'umukobwa arasenga, baramubwira bati igihe wasengeye ubundi wowe ubuntu uzatabarwa nkawe. Arababwira ngo nimwumve kuko ubwami Imana azantabara. Asoza avuga ngo kandi ibingwanya n'ibingenza Imana izabisira ibanga. Imana izagira gute rata? Mugira ngo Imana igira ibintu bisira ibanga ku buzima bwawe. Imana igira ibintu bisira ibanga, haleluya. Ijambo yavuze ngo kubwo kunyagwa, mbibutse ko hari ibintu wanyazwe, hari ubuzima wanyazwe, hari imibereho wanyazwe, hari amateka waciyemo arakunyaga. Tuvuge ngo amen, haleluya. Hari igihe umwana avuka
kugaruka akagira umugisha wo kuvukira mu igango mwiza ibavuga byo gukira kenshi na kenshi bivuga muri za karande hari imiryango igira karande yo gukira babucuro bagakira umwana akavuka ise yaramaze kumutegurira umwana akavuka isabwira musaba akamubwira ati wa musa uyu muhungu ati muhungu wanjye rero akamubwira ati nyarutarama hari inzu nubatse iriya nzu niwe uzayituramo umbihe ko isi umubyara muteguriye kamubwira ati iriya nzu nyarutarama niwe uzayituramo kandi mushiki wawe nagaruka iriya kuri erika ariyo etaje nawe uzamubwira azayituramo umbishe ko umwana mvutse baramuteguriye kandi umwana w'umukire ntajya asoza amashuri ahora yiga ahora agize gute rata hari abana bavuka iwabo baramaze gutegura ubuzima bwiza baramaze gutegura uko azabaho ikimenyetso hari umwana uvuka akavuka iwabo arateguye noneho binagezweho neza aho umuntu avuka agasanga mu nzu iwabo ahateguye turashimira imana yemyeho nabyaraga nta ndabo zari n'izo ndabo sinari nzi zari z'abakire ariko ndashimira imana wenda ubu nimbyara hari umuntu uzanzanira ururabo kandi baziyangane baruzane kuko mbibonye ahantu henshi nayibonye ejo undi ndahantu Kacyiru mbona umugabo aje ruteruye uku nguku indabo ziza mu bitaro barambwira ati umubyeyi yabyaye bajya gushaka ururabo bagira gute rata ubu hari abantu bashatse nkanjye batazi za ndabo batazi sefu de dete ukabyara mwe we twahuye n'ibikomere by'urugendo hari uwo mbwira undi ndamwira atari ko nti wazaguze keke iriya ya gato tujya tugura dukoresha aniveriseri warangiza ukampaho nkumva ni umudamu ubyaye nka gatatu warangiza ukampaho nkumva uko keke imeze ko ntarangira iyo keke hari abantu baciye amateka ateye ubwoba tuvuze ngo amena hareru none se mbibutse ko umunsi wa mbere bampereza mayoneze narayifashe ubwanjye mfata igihiku impa yagiye mu nzu ndayitora yose ndayijugunya mpamvu ya mbere narayiriye numva ntabwo nzaho iva naho bijya none se niyemere ngo nari nzi mayoneze n'ubu hano wasanga harimo n'undi muntu utarayimenya ariko yesu aduhereze za mayoneze mwana akavuka barateguye ubwo buzima mwana akavuka mu buzima buzima hakaba ari undi mwana uvuka nyina mu gitondo amujugunya kongera kumara nimugoroba cyangwa akamuta mu nimugoroba umwana akabona nyina mu gitondo bene uwo mwana uzasanga adaseka kuko nta rukundo yigeze abona ngo ababyeyi uwo mwana akura yirera akavuka bigoranye hari abana bagiye babaho bigoranye ariko turashimira imana umwana akavuka muri ubwo buzima undi akavuka baramaze kumutegurira umwana akavukiramo ariko turashimira yesu twebwe dufite ba data baduteguriye imana yaduteguriye neza imana ijya itegura neza imana ijya itegura turashimira iyera bivuze ngo kubwo kunyagwa yewe we nguki muzi ko umunsi wa mbere nagiye muri sanseri nirukanze ugeze ngo ninjye bagenda baguhe se ya yindi imwe y'amayesikari igenda nanjye ndebe ko nawe utirukanka iyo amayesikari igenda ni hatari umuntu urambwira ati genda uyitoze kuko ushobora kuzayigendamo kandi n'ubundi ndi hafi kuko ndi gushaka viza mpagaze sanseri igiye ntungapfuye karabaye icyo mbonye ni uko mpfuye gusa sinzi uwo mbwira ngo yagezeho aricara ati ndazamuka nicaye ariko ingezeyo tuvuge ngo amena hareruya tuvuge ngo amena hareruya turashimira imana tumanihe ni ukuri kose mwora kora mubwira ngo uretse kwiyemera aho uvuka n'aho wari utuye ni imana yahinduye amateka ngo tuvukage wiyemera tureka kwiyemera ni imana yahinduye amateka tuvuge ngo amena hareruya haleluya usanze imana ihindura amateka kandi ubu ndimo nasoza biravuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro no gusuhuza umutima k'umukene imana igize gute rata irahagurutse imana igize gute rata irahagurutse iwanjye uzatinya ikintu kivuga ngo ndaguhagurukiye muntu nakubwira ngo ndaguhagurukiye uzahungamye n'uwo muntu aba yaguhagurukiye koko biravuze ngo nonaha nta nubwo yaje bundi ni ubu twateranye kuri wa gatandatu mwisajya kuba nka saa cyenda cyangwa saa kumi biravuze ngo inama mwinjira ateranye ihagurukijwe n'umuntu bacuye ingoni n'umuntu bavuze ko ntahazagera n'umuntu bavuze ko atazubaka n'uwabavuze ko atazashaka n'uwabavuze ngo azapfa ntacyo yimariye mbibutse ko iyo duhuye na yesu iyo tugize gute rata aha hanze hari abantu bazi kuvuma natangaye cyane umwana twasenganye ejo imana yambaye mesaje ye ndamubaza neza arambwira ngo umurozi yarambwiye ngo nzarinda mpfa
niyo najya mu bapfumu niyo najya ku mana aravuga ngo nta mana izigera ikuvura ngo ushake yapfushije mariage badodesheje imyenda umuhungu yadodesheje isa n'iy'umukobwa ukuntu ubukwe buzaba nk'ejo bundi umuhungu agenda ubutagaruka agenda uko nguko umurozi aramubwira ngo uzarinda upfa mbibutse ko niyo bashakiye baravanyeho za ngutu ya zabo bagahindura kwa kundi bakavuga ati uzapfa ntacyo wimare nzanye itangazo rivuga ngo nta muvumo niba ndashimira imana njya nkunda kuvuga ubuhamya bwanjye nta buvuga abantu banzi bose bahari mama ugiye ubanguke mbonye ubuhanuzi bwawe ihuta ubanguke ngiye gutangira guhanura ambaye 500 ndazamuka kumuha imariya arambwira ngo ugende umwe fanta ya orange ariko mbonye fanta mbona ntiribu mpaze ni akamata y'ikivuguto ahari wenda nashyizemo n'irindazi ariko yesu aragabura we yanshigishiye agakoma gacyaro yimutanye ntacyo akiri utunyabutongo ubu mfite agasura yesu aragabura aragabura yesu aragabura aragabura abantu barya ndashaka barya saa sita nimugoroba abantu babasha guteka saa sita nimugoroba iyo tuvuze ikintu cyitwa inzara hari bamwe batacyumva kuko hari abatageze basonza ariko niba hari umuntu wigeze asonza akajya ku rwego agenda mu nzira ngo arebe ko hari umuntu wateye n'igiceri cy'ijana mana uzaturinde kwibagirwa aho wadukuye ikorere dufite umwete we mana we mana uzaturinde kwibagirwa aho wadukuye ndabigusabye uzaturinde kwibagirwa aho wadukuye unyemere saba iki kintu ku muntu wumva wagikora niba hari umuntu urya saa sita na nijoro uwo niwe ashaka abona atetse akabona arariye ikiwe atanze mwana wa damu cyatumye urindwa bigeze aha menya ko ari ubu n'uwagiriwe ngaho nawe udushinzwe uwo mwami ikiwe atanze mwana wa damu cyatumye urindwa bigeze aha menya ko ari ubu n'uwagiriwe ngaho nawe udushinzwe uwo mwami harimo abantu imana yagaburiye nshaka abo yagaburiye bateka saa sita nimugoroba ariko murari iyo bamaze nk'icyumweru bateka saa sita nimugoroba ukabona urariye abana bakarya bakanywa ukabona uteguye ameza abana bakabaho barimo urataha
ngo tuzamura muri uko tubwira Imana ngo ushimwe kuba tugaburiye byabihe byari bikomeye warabihinduye Mana we byabihe byari bikomeye warabihinduye Mana we byabihe byari bikomeye warabihinduye Mana we umugati kandi uguri igiceri cy'ijana urabizi mwabarokore mwe abahungu bicyanga n'abagabo mwabagabo Imana yarabagaburiye cyangwa ninge nyine yagaburiye niko abakobwa abantu barimo Imana yagaburiye ntago murarya mwese mufite inzara muri burare kumenya muri ingaya muntu mwarengeza mubwira ngo ndashimira Imana ati pastor gute ushimira Imana waguze imodoka ndayibwira ngo ndamubwira ngo shingi aho Imana yankuye kandi koko nta deni na rimwe Yesu amfiti ahubwo njye mufite ideni nari mvuze ngo hari abantu Imana yigeze igaburira bafite inzara sha n'abari kuri kamera muze kutwumva n'ubyumva wibyibutse uhereza Imana icyo hari abantu Yesu yigeze agaburira babona ko batazarya babona ko mutazaca babona ko mutazira babona ko birangiriyeho babona ko birangiye babona ko birangiye babona ko birangiye ariko Yesu akabagaburira yo kabyara Yesu akatugaburira yo kagira abana nta wundi wari kuturengera nta wundi wari kudutabara nta wundi wari kutwambika nta wundi wari kutwakira uretse Yesu mwana w'Imana nyamara uzamure hararu ushimira Imana usigaye igenda n'igihumbi byibura kimwe utasigenda na biri karito ugenda na biri papuro ukabusigaye ushyiramo inota byibura y'igihumbi warajyaga mu ikofi ushyiramo ibi karito nyamara uzamura Imana haleluya kuko Imana yakoze akazi Imana yakoze akazi Imana yakoze akazi Imana yapifo Imana yakoze akazi yo kabyara Imana yagize gutarota tata wambyaye we bantu baryama kuri za matora batakiryama ku birere no ku birango sha no ku misambi no ku bikarito basigaye baryama kuri za matora ugahindukira ukongera ugahindukira ukongera ugahindukira samura Imana haleluya samura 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 yeah twararwaye imyate twarashize ariko Yesu I love you Yesu tugereze Imana icyubahiro haleluya haleluya mubwire ngo hari ikintu wibutse Imana yakoze mubwire hari ikintu wibutse mubwire ko nta kintu Imana yakoze sifa kwa muko mbibutse ko kuba wicaye aha ngaha maguru yawe uteje epfiri uteje sipfiri ya mageragere we ukaba wicaye aha ngaha ufite umudendezo wicaye uri umugabo wicaye cyangwa umusore uticaye mageragere hariya utaryamye fayizari cyangwa se hashika amaguru ngo amanikwe bashyire hariya abandi bomboni bari umwuka ari mukeya ariko turashimira Imana yo kabyara turashimira Imana turashimira Imana turashimira tu eni mabira Imana yasika turashimira yabanye natwe I love you Yesu I love you Yesu mwumva kano soraje mwumva kano soraje umuntu asigaye agenda agakanda ku gikuta hariya ugakanda mikaka twajyaga dukoresha ibikenyeri ndetse n'ibindi abandi bakarira hanze ku rutara ku nkokosha turira ku rukoma ariko Yesu we none turimo tubategura amadongo amasahane tukayata nta kintu mubyo nta kintu nta kintu Imana yakoze nta kintu we tera haleluya twabonye neza Imana ntagahaguruka niba kandi utarayibona nawe humura uraza kubona Imana kugira ngo uhumure umuntu wese agira weekend ye nawe uzagira weekend yawe nawe uzagira weekend yawe nawe uzagira ejo hawe heza Imana izaguhindura ubuzima Imana izahindura amateka iyo mvuga ngo senge mba nkubeshe iyo mvuga sibonye mba nkubeshe niyo navuga umuyobozi ukomeye nabo nkubeshe ariko Yesu twiringiye azaguhindura amateka nari mvuze ngo ni Yesu ni Yesu ni Yesu haleluya sansepinifo Imana irambwiye ngo ihinduye amateka y'abantu benshi bicaye muri amateraniro bamwe ngo baje bari kurira abandi baje bari guseka baje babwira Imana baseka babona ubwo tugiye ariko turabona byose ari ubusa uzivuga ngo reka mfite kugenda ariko akubwira ngo ibyo wajemo bigiye kuba umusaruro ugiye kubona kwa sense ugiye kubona imirimo y'Imana tumva ijwi rimbwira ngo Imana itanze akazi
Imana ya Aburahamu icyo agasuzuguro ka Satani, mbonye ikiganza cyawe kiriho impeta, mbonye ikiganza cyawe kiriho impeta. Mana irambwira ngo ikubakire urugo, ikorera isoni umurongo tutazubaka. Mana irambwira ngo ihinduye amate. Ikindi gikomeye Imana ikose, ndataguhaye akazi k'umugisha. Imana iri mu ijuru irambwiye ngo amahirwe yawe batwaye Imana irayagarushye. Uriya mubyeyi w'inyuma wambaye amarinete, mama, niba hari umuntu Imana ikuriyeho urupfu, Imana irambwiye ngo iwuvanyeho urupfu kabiri. Ufite ibere rijya rizamo ubusonga, iryo bere ririmo kanseri, nta mwanya ufite wo kurigeraho, ariko Yesu yavuze ngo avanye kanseri mu buzima bwawe. Imana Imana irambwiye ngo igihe cy'ubutabazi bwawe ni iki? Imana irambwiye ngo igihe cyo gusubizwa ni iki? Batambwiye ngo arinze umugongo wawe, kandi ibyo Satani yakunyaze, Imana irambwiye ngo waciye mu bikomere, waranyazwe unyagwa ibyawe, ariko Yesu arambwiye ngo ahinduye ubuzima. Imana iguhaye iminsi yo kubaho. Duhereze Data icyubahiro. Mu nda yawe harimo ikibazo. Imana irambwiye ngo mu nda yawe harimo ikibazo. Imana ikoze mu nda yawe. Epifudrari enima. Data yambwiye ngo aragutabare. Ikibazo cy'umwana kimeze gite? Uhumura Imana iramukijije. Naje mbwira Imana ngo inyemerere mpanure. Maze iminsi numva ibintu byo guhanura ndi kubigendaho gakeya. Ariko nayibwiye ntimbabarire mpanura uyu munsi. N'ejo nayibwiye ntiwambabariye nkahanura. Kuko buriya hari urwego ugera mugatangira gukoresha ijambo kandi mujye mubyemera. Ugatangira gutegekera mu ijambo kandi bigakora. Tuvuge ngo amena hari wowe. Uriya muntu uri ku nzu aho impanda ya muze, haguruka ma. Hino yawe mbo. Imana inyeretse ikibazo cy'umugongo. Uribwa umugongo cyane. Data yarambwiye ngo agukirije umugongo. Ikindi cya kabiri, Imana irambwiye ngo iguhanaguye amarira kubera kurarurira kandi ukabyukurira. Enima, mbona iri kuzingura hujya. Imana irambwiye ngo wizinga kuko Yesu yaje. Imana irambwiye ngo ni Imana itabarira ngo utabaye. Gatatu, ndabona ibiganza bye bikikiye umwana. Data irambwira ngo niwe utanga ubuzima, Imana iguhaye ubuzima. Imana irambwira ngo ninkubwirire ijambo, ufite ijambo rivuga ngo Mana ndananiwe ndabiretse ndabivuyemo bw'umutekano wawe, ariko Yesu yavuze ngo wirambirwa kuko Yesu amanukiye kugutabara. Ndabona ubutabazi buje bwihuta, mbonye wakiri ubutabazi, mbonye umuntu aza yiruka amanuka ari ku ifarashi akugeza yo guhanagura amarira. Imana irambwira ngo iguhanaguye amarira. Imana irambwira ngo iragutabaye. Data arambwiye ngo aciye iminyururu itatu yari ku buzima bwawe. Data arambwiye ngo noba ku rugo, Imana irakubakiye. Kandi umvire ijambo, niba hari umuntu wari ushaririwe ni wowe, ariko Yesu aravuze ngo avanye mu bukana. Imana irambwira ngo utuzwa n'amarira, urayararira ukayabyukira. Ndakubeshera se, ikindi gikurikiye, Imana irambwira ngo hari umubabare w'indani. Wabyumvise? Urimo urabyumva nawe? Imana irambwira ngo iragutabaye. Mu bantu bari buzasharirirwe kugera ku rwego umuntu byo gushaka kubireka, nawe wari urimo. Ariko Yesu aravuze ngo humura, Imana ihinduye amateka. Ikindi gikurikiye, mbonye wambaye impeta umuntu arayikwambura arayijugunya. Imana irambwira ngo impeta yawe yaranyazwe, ariko Yesu arayigaruye. Imana irambwira ngo igaruye impeta yawe, igisobanuro cy'uko Imana ikubakiye urugo. Imana ihinduye amateka. Imana ikumaze umubabaro. Kandi Data arambwiye ngo urakuruhuye, ushaka kumuhereza icyubahiro.
mbonye Imana iguhakaze ya cyayo cyo gupfundikanya kigiye kugira iherezo by'umuhanga amaso ajya arinda umutumbiriye ku manywa na nijoro uzategura ituro wavuze kwa bw'Imana ngo ntabara nzagushimira igihe cyose uzabona Imana ibigenje neza uzashimira Imana kuko mbonye ubutabazi buje bwihuse manutse ku ifarashi buza bwihuta Imana irambwira ngo iragutabare mbonye Imana iguha akazi kabiri na pasta yabikubwiye urumva ko uyu munsi Imana yakugendereye Imana irambwiye ngo iguhaye akazi ikindi mbonye Imana iguha perime ugiye gukora uzatsinda kuko bivuzwe n'Imana ikindi Imana irambwiye ngo aha mu mujyi wa Kigali Imana ikubakiye inzu duhereza icyubahiro Imana ikuriza umwuka wa paralize wowe haguruka wowe inyuma si umugabo ari hehe ari mu kazi kuri ase ni sawa Imana iri mu ijuru irambwiye ngo ikumase umubabaro ikindi mbonye ibiganza byawe byakira icyo gukora Imana irambwira ngo iguhaye icyo gukora ikindi Imana ikoze Imana irambwiye ngo ujye urwaye intambara z'amagambo ahantu tuyigira intambara z'amagambo yumva icyuru cya mbere ntukongere kumva umuntu ukuzaniye amagambo kuko uburanye urugamba rw'amagambo igihe kirekire mbonye ugenda wajya ugenda abantu bagashimana bati abyumvishe kandi kugira kurwaga amagambo yarambiwe Imana irambwiye ngo abantu barakwanga ku rwego nabo na hahandi nyine umuntu yakaruhukiye ariko data arambwiye ngo akumaze Imana irambwiye ngo ikumaze agahinda Imana irambwiye ngo uhumure igihe cyawe cyo kuvugwa ku musozi kigiye kugira iherezo igihe cyawe before any madrad Imana irambwiye ngo ari igikomeye Imana ikoze mu nda yawe Imana irambwiye ngo ni Imana itabara Imana irambwiye ngo iragutabaye kandi mu nda yawe hazavamo abana b'umugisha ndabona ukikiye umwana irambwiye ngo acyure umwana acyure ibisharo acyura Imana iguhaye abana bane bakurikirana shanusha musoze dutahe bikwimana ariko rata nta muntu ukiri hano wabonye Imana wumvise Imana wahuye n'Imana yo kuri uyu musozi wizere Imana iri kuri uyu musozi wazamura ibiganza tere haleluya eshatu ejo nk'iki gihe yasaha ya saa kumi irageze ejo nk'iki gihe Imana ifashe umwanzuro wa burundu mwanyemereye tugasenga yewe wa musozi muremure we mbona